Reka nakire kuri set ndayishimiye Eric Eva Kame. Sava? Sava. Umeze neza? Nta kibazo. Wambaye neza. Murakoze cyane. Ikindi karibu cyane. Sante. Aha, nuko muri kubona rero turi kumwe na ndayishimiye Eric benshi bamuzi ku izina rya Bakame. Niwe turi kumwe mu kiganiro Prime 10 naraza kutubwira n'ubundi impamvu izina yahisemo ko bamwitirira Bakame. Bakame tuzi ko ari inyamaswa y'ishyamba ariko ikaba ari imwe mu nyamaswa zifite ubwenge kurusha izindi nyamaswa. Baka, kubera iki n'ubundi bivuze ngo reka ngende nshimiye Eric mvuge ni ngomba kwitwa n'ubundi Bakame? Iryo zina rero ni iryo guturuka mu bwana kandi baravuga ngo izina ntirikujije. Ntirikujije bye. Kugeza aka kanya n'ibyo abantu bose banziho. Yewe n'abana banjye rero babajije bakubwira amazina yose ariko naryo bakaryongera. Ese kubera iki wahisemo ko byaturutse kuki kugira ngo wakwite Bakame? Kwemba wite Bakame ni ukuvuga ngo nkiga mu maprimeri ibintu nakinaga by'amafilimi byo gusetsa abantu kuducakura nkora n'ibintu by'amasiporo abantu rero bakajya bamubwira ni Bakame. Bakame tuzi ko ari inyamaswa y'ishyamba ifite ubwenge bwinshi bwo mu buzima busanzwe. Bakame afite ubwenge bwinshi? Aragerageza. Aragerageza. Mu ishuri baga bakangahe? Ibyo mu ishuri byo ni ibindi bintu. Nibwo ntari mfite cyane. Ni gute utari ufite? Wari ufite ubwenge bwo hanze ariko atari ubwenge bwo mu ishuri? Ni byiza cyane. Reka tubwe ikaze mu kiganiro Prime 10. Nk'uko natangiye mbibabwira, ni ikiganiro kibageraho kuri zino saha kugera ku isaha isa moya zirengaho iminota 20 tukagenda ku nyuguti zitandukanye. Ariko ushobora no kuza kugira uruhare muri kino kiganiro twandikira ubutumwa bugufi ku murongo wa WhatsApp kuri 0788 31 718. Reka nsubiremo 0788 31 718. Mukanya mvuze ku bijyanye na Bakame, ku bijyanye no kwiga. Nahoze mbona bamwe mu babyeyi bari kwifuza ko ngo ibi biruhuko byabaye birebire, abana basa nk'aho basubiye inyuma mu bijyanye no kwiga. Umwe uramubwira ngo genda yugire kuri radiyo, ugiye kuri televiziyo akumva ntabyumva. Wowe kuba abana bari mu biruhuko bisa nk'aho ari birebire cyane, izihe ngaruka ubona mu bundi nka Bakame? Ingaruka ntizabura kuko urareba ukabona ko nyine ni icyorezo cyugarije isi yose ku rundi ruhande. Ariko byo kubana biragoye cyane kuko basubiye inyuma cyane ku rwego ruri hejuru, ku buryo utatinya kuvuga ko kugeza aka kanya no kugira ngo nibasubira mu mashuri nanone bizasaba imbaraga nyinshi. Watubwiye ko ufite abana, ese niho muri ibi bihe ho noneho umanajiye gute? Ni ibintu biba bitoroshye. Ibintu biba bitoroshye kuba waramenyereye ko abana bajya ku ishuri buri gitondo, bahora bagiye gitondo, nabo barafashe iyo ritme. Usanga kugira ngo kwirirwa mu rugo noneho byo ni ikibazo. Hari igihe ubohereza muri vakansi naho bakazirambirwa bakongera bakagaruka, ariko kubera ko ari abawe kihangana. Nahoze mbona bihugu bitandukanye, haba muri Suwede, mu Bufaransa ho baratangiye, ariko icyorezo nubwo kigihari baratangiye. Nubwo icyorezo kigihari, urabona bishoboka yuko amashuri yahita atangira, cyangwa hakorwa iki kugira ngo twumve abana basubiye ku ishuri? Ko kuba nanone bicaye baricaye bicaye bamaze igihe, bamaze amezi menshi abana batiga, kandi nanone iki cyorezo nacyo ni icyorezo cyo kwitonderwa. Ni icyorezo cyugarije isi, turajya tubyumva hirya no hino, yewe na hano mu gihugu cyacu abo kigenda gihitana. Navuga ko icyo ngicyo ni ukugiharira ababishinzwe, cyane cyane navuga ko kugeza aka kanya iyo tuvuze ngo gusura ingagi ni ukuvuga ngo nicyo kintu gishobora kuba giperezanta nk'u Rwanda kugeza aka kanya kuri buri munyarwanda uwo ari we wese wabuze icyo kibazo. Akenshi niko nicyo gisubizo yaguha. Njye impamvu mvuga ni kubera iki ingagi twumva ngo ni ingagi, kandi bavuga ngo ni u Rwanda rw'imisozi igihumbi, hari parike y'Akagera, hari ahantu nyaburanga ari umujyi wa Kigali naho ntiwahabura. Kubera iki mwumva abantu bibanda ku ngagi? Ni na byinshi cyane, yewe ushobora no kujya no muri Nyungwe kuri cya kiraro, nicyo ni ikintu cyiza ku rutare Rwanda bwe tujya twumva ngo ku kirenge hariya twumva aho hose n'ahantu. Watubwiye ko ujya ukora ingero nyinshi zigiye zitandukanye, ni hehe hantu wateye imbere mu Rwanda ukavuga ati aha hantu ni ahantu kabisa? Navuga ko wenda
urugero nkajya nko muri Nyungwe niho nagerageje kujya muri Nyungwe rero ntakubeshye kirakira ngo bitango ni kanopi hari umuntu utigeze kubaganira arambwiye ati sinakijyaho byonyine ukiriho hasi ukabwashe ntabwo ari we wenyine bisaba umutima ukomeye ukigendaho bwa mbere kirakira rumva ibyiyumviro byawe bya mbere byari bi ni ikiba utangira gutekereza ko ushobora kumva umugozi ucitse cyangwa ucitse inshuro nyinshi ushobora no kwirinda no kureba hasi ukikijyaho utekereza ko umugozi ushobora gucika niki wumvaga waba usize mu buzima bwawe udakoze ubundi tujya tuvuga ngo abazungu niho tuba tubona ibintu bakora akenshi tukavuga ngo niyo mpamvu abenshi nabo bagwa mu gushakisha bya bintu risike bafata ni risike ubona ko wowe ushobora kwicara banazireba no muri filime ari kureba kuri televiziyo ukajya wumva ibintu biri kukwirukankamo kandi noneho wari kubikora hari ibintu ugerageza gukora kugira ngo nawe utere ikirenge byibuze wumve ko hari ikintu mu buzima bwawe wagerageje no gukora iyo upfase icyo gihe wumvaga ari iki kintu nabigarutseho reka nongere ngisubiremo iyo upfa icyo gihe hari ryari banza utubwire hari ryari kwanza ndakeka ni nk'umwaka ushize iyo biba ugira amahirwe make ntabwo mbikwifurije iyo ugira amahirwe makeya ugeze kuri icyo kiraro kikagwa ni ikihe kintu wumvaga wari ugiye kuba usiga mu buzima udakoze haba kamwe ko numva ibyinshi nagerageje iyo ufite umuryango ambiyanse narayikoze ishoboka mfite abana ubwo urumva rero ntacyo nshinje imana kwereke duhora twumva ngo abakinnyi ibyamamare ngo bahinduye ngo pasiporo imyaka yabo ugasanga ngo siyo nimba yaravutse nko muri 72 akavuga ati navutse nko muri 76 ukubera iki ubundi cyane cyane wenda ko kubakinnye byakunze kuba cyangwa se wenda n'ubu hari n'abakibikora ariko nkeka ko hano mu rwanda ntabwo bikiba ubwo imyaka yawe niyo bagenderaho ariko habaho no guhindura amazina no guhindura amazina nitwaga ubundi amazina nyine ndayishimiye Eric ariko wenda mu gihe cya mbere kubera ko ngo kubwira ngo nayifite nka pasiporo zigera muri eshatu icyo gihe kubera iki ibyo nyine ni icyaha kinisha kukubwira ni ukuvuga ngo niba mugiye gukina irushanwa ry'abatengeje imyaka 17 ni urugero niko wenda byari bimeze mbere batarafata sisiteme yo kubivanaho ugasanga wenda baragukeneye kandi ufite imyaka 18 cyangwa 19 bagukoreraga pasiporo icyo gihe ni nde wayibakoreraga ni leta yibakoreraga cyangwa ni ikipe yabikoraga icyo gihe ni federasiyo ifite ukuntu bavuganaga n'abashinzwe ibyangombwa wowe icyo wabonaga abaga ari pasiporo ese bakame ujya ukurikira amakuru ndagukurikira amakuru cyane ariko iyo mpari cyangwa mfite umwanya iyo nayakurikiye kuri social media yageze no kuyakurikira kuri televiziyo amakuru si uri kumva ari kuvuga muri iyi minsi cyane ni nka yahe cyane cyane icyo bwaje isi niyo makuru navuga ni kovide kugeza aka kanya nicyo kiguteye ubwoba kuri kovide 19 ubwoba ni ngombwa tugomba kubugira kuko niba ari indwara iza igahitana abantu ukajya kumva mu munsi umwe hano mu rwanda hapfuye umuntu cyangwa babiri ni ikintu wumva ko nawe ejo n'ejo bundi kikugeraho cyangwa kikagera ku muryango wawe nicyo kwitonderwa haba hari umuntu uzi wigize wandura kuvuta 19 kugeza aka kanya ntawe muzi ntawe nzi nta n'inshuti yawe nta n'umuvandimwe ntawe kugira ngo wirinde se wowe ku giti cyawe ukoresha uwo buryo kugira ngo wirinde hari abo tugera tubona bandura bakakubwira ngo njye nabonye nandura sinzi aho nanduriye ubu ukora iki kugira ngo ukomeze ubungabunga ubuzima bwawe mbere na mbere ingendo zitemewe za hato na hato ntabwo gisura inshuti n'abavandimwe nta bidi nababwiye ko ibyo bintu tuzongera wenda mu mwaka uza byibuze ubundi nkambara agapfukamunwa senteze yabibonye ko ndayigendana n'ubu ndayibona kabisa urayifite ubwo urumva rero ngerageza gukubitiriza mu bishoboka byose ngo niyake itazangeraho iyo ugiye gukora urugendo rukora mu birometero bingahe uvuze ko uri kwirinda ingendo mu birometero bingahe ukora urugendo ubwo wenda ni ukuvuga ngo ni ukuva mu rugo nzahantu ngo ni bingahe ni byinshi shaka nyamata ni rwo rugendo nkora kandi nabwo nza mfite gahunda inzanye nyayo
Nikiganiro Prime 10 nakomeje gukurikira turi kumwe na Bakame uyu nguye muzu cyane mu makipe yagiye atandukanye mu kandi turaza kwinjira cyane cyane ubwo ni muri kariyeri yiwe ku mbuga nkoranyambaga mwabonye post twagiye tushyiraho captions zigiye zitandukanye mwagiye mubona ibyamamare bikomeye haba mu bakinnyi cyangwa se n'aba goalkeeper turaza kureba itandukanye hagati y'umukinnyi n'umugolkeeper hari ababa batabizi ariko muri sport ho barumva bo barabizi cyane hari abo mwagiye mubona bagiye banyiza kariyeri yabo rimwe na rimwe ugasanga batangiye neza ariko kariyeri yabo ikarangira nabi hari n'abatangira nabi kariyeri yabo ikagendera heba nziza bitewe n'abo bari kumwe babahinduye turaza kubirebera hamwe itangiro ndetse n'iherezo ry'umukinnyi ryo ryo ryifashe gute buri gihe mfite umutumirwa ngomba kumubaza ibihe by'ingenzi yagize mu buzima bwe azita ko ari ibihe by'amateka atazigera yibagirwa ni nk'ibihe Bakame ntabwo byabura ibyo byose kuko iyo uvuga ngo hari icyo ukora cyangwa se kuba uriho kwanze ubugeja nicyo gishora yego icyo cyambere ikindi ibihe by'amateka byo ngitangira gukina umupira kuko niko kazi kanjye iyo kariyeri yanjye nabitangiye niga muri primaire nibwo ejo natangiye kumva ko nakina umupira bitewe n'ikipe nari ndimo uburyo mfashe n'uburyo nzamuye ubwo rero navuga ko yaba uwantoje cyangwa se uwanzamuye ubwo niwe nkesha ibyo byose cya kabiri navuga ko ok ni ukujyana ekipe yanjye wenda cyangwa se ikipe nari ndimo mu matsinda icyo gihe ni icyiciro navuga ngo cyari kitarabaho cyangwa se gishobora kuba cyaraherukaga kera cyane ni ibintu byanshimishije urumva ni ibintu navuga ngo ku bijyanye n'ubuzima bwanjye cyangwa se mu by'akazi yego ni uko nguko bihagaze usibye kuba wakina uri mu goalkeeper hari ibindi bintu byo ukora nk'ubukorikori wenda nko gutekinika utuntu nta kindi nko gukina kwirampa yego nk'uko bivuze nibyo ngibyo aha reka twinjire mu gace twahariye life tips utuntu n'utundi tugiye kureba ubwiza abakobwa abamama ese madamu afite imisatsi arayifite ese nk'iyo ari guteka afite imisatsi bumva bitakubangamiye ntabwo bimbangamira kuko agerageza kuwufunga ku buryo utamubangamira cyangwa se utabangamira umusosi atetse umusosi dukunda kumwe agasosi agasuka abantu bamwe isuku rero mpana simbizi turaza kuganira nawe mu kanya reka duhe umwanya rero denise mbabazi mpambara tugiye kureba uburyo ushobora gufunga imisatsi uri mu gikoni kugira ngo bitabangamira akazi uri gukora kugira ngo kandi ibiryo byawe uri guteka utabasha n'ubundi kubyanduza nk'uko ugomba guteka neza ariko twifashisha seruvete cyangwa se ka gatisi bakoresha bari guhanagura amasahani
ngayo nguko rero ubwo ni uburyo ushobora gukoresha uri gufunga imisatsi mu gihe uri mu gikoni iyo umugore wari guteka ubundi ujya umuba hafi rimwe na rimwe uba hafi nkamufasha ni nk'ihe nteko wenda umuba hafi guteka cyane cyane yagiye gukora nk'amasalade masalade ukunda salade salade zimeze gute ari salade ziba zitetse z'amamakaroni hari n'iz'imboga noneho rwatsi iz'imboga rwatsi nkamurapira nka karoti ibintu nk'ibyo nkere guteka se ntabwo ujya umufasha nk'imisatsi nka kuriya twabonye njye bari kumfungira birumvikana ushobora waba yawufunze ariko bibaho hari igihe bishobora gufunguka kandi iyo utari ngombwa ko akora mu mutwe umuri hafi nyine ugahita umufasha yazirashandi ba ok turi kumwe na Eric Ndayishimiye Bakame yatubwiye impamvu izina abamwise Bakame ngo ni ukuva mu bwana bwiwe tuvuye mu gace twahaye life tips hato n'utuntu tukagiye tubategurira reka tugiye noneho kuri topic y'umunsi ho gatoya mbere yuko tujya no mu zindi gahunda za prime 10 watubwiye tuzi ok njye nkuzi muri APR nkuzi muri atrako nkuzi muri rayon nkuzi muri wagiye no muri kenya yego ubundi muri esi kigali ni amakipe atanu ubundi urwo rugendo kuva mu makipe atanu ibyo ari byose egisipiranse waragiye uyibona ni iyihe kipe wabanye nayo ukavuga ati aya mateka ni ayanjye kabisa ikipe nabanye nayo nkavuga ngo amateka nanjye ni ikipe ya Rayon Sport kuko navuga ko ni ikipe yamazemo imyaka itanu nyigiramo n'ibihe byiza ubwo urumva navuga ko muri ayo makipe mu gihe maze hari amakuru twigeze kumva mu kuva muri ekipe ya Rayon Sport ibihe ubundi utazibagirwa muri ekipe ya Rayon Sport ni nk'ibihe mu kuvamo kwa ariko pano mu kubafatira ibitego mu kuvamo kwayo ok navuga ko wenda nk'ahantu imaze imyaka itanu navuga ko wenda mu kuvamo kwanjye ni kuko kutagenze neza hagati yanjye n'ikipe ya Rayon Sport iyo bavuze sekafa ibihe byiza ngira ngo wafashije n'igihugu kubona iki gikombe cya sekafa iyo bavuze sekafa ku mateka ya Eric Ndayishimiye aya mateka ubundi biyafata gute nta aba ari ibihe byiza ni ibihe byiza udashobora kwibagirwa ndetse n'abana bawe baba bagomba kuzakwibukiraho cyangwa se n'abandi bantu muri rusange kuko ndi muri APR sekafa twarayitwaye amakarabu ndetse no muri atarako ntwara sekafa ubwo urumva ni ibintu byiza muri mace ya mujya kuboneye mu guhana igikombe cya sekafa ukiri gukinira APR muri uwo mukino ni ibihe utazibagirwa icyo gihe ndi muri APR ni ukuvuga ngo ni umukino wari ukomeye yari mace nziza kandi yahuruje abantu benshi cyane ubwo urumva twakinaga n'ikipe ndumva ari St George yo muri Ethiopia dukina nayo ku mukino wa nyuma tugerageza kubatsinda ibitego bibiri yari mace ikomeye cyane ok ubundi njye ngira amatsiko ibyo ari byose hari n'abadukurikiye batazi ibintu bijyanye n'ibice biba bigize ikibuga cy'umupira nkawe nk'umugabo kipa cyangwa se umuzamu wazengurutse mu makipe arenga atanu ubundi ririya zamu ripima metero zingahe baka ririya zamu ubundi ripima metero zirindwi metero zirindwi Jesus Christ from heaven metero zirindwi ni ndende ni nyinshi ni nyinshi ni nyinshi noneho ndi kwibaza hari ukuntu tujya tubabona kuko ngo ibyo bibadufashe hari ukuntu mwiramba ugahita ufata gusa noneho urasimbuka za metero zikora zirindwi uragerageza burya akazi kose uri kugakora ari egisipiriyanse uba ugafitemo kuko burya uhagazemo nko mu murongo hagati na hagati buriya biragoye cyane ko hari umupira ushobora kuba utafata twinjiye mu kanya twahariye gemu y'umunsi turi kwa gatanu murabizi buri munsi aba ari umunsi wawo ntago vendredi iba igomba gusa kimwe n'iyindi niyo mpamvu tugiye guca mu gace n'ubundi twari buze kugenda baka ndaza kubaza ikibazo aka kantu uri kubona ahangaha kafite yego no and yes
uraza kutubwira kamera iraza kubikuriho kamera yawe ngira ngo wayibonye ndajya nkubaza ikibazo umbwire yes or no and why tuba tubona amasegonda icumi mbe ni yes or no okay. yes aha nkuko rero muri kubona kuri screen zanyu tugiye gutangira ku kibazo cya mbere cya yes or no uradusubiza amasegonda icumi ku bambwe bw'ibyuma baraza kudufasha nayo bayiduhereze haraza gusubiza mu masegonda icumi atubwire n'impamvu twagiye bakame wa warigeze ufatwa na polisi yes okay why icyo gihe nari natinze gutaha baramfata tukiri muri gahunda guma mu rugo yego ku kibazo cya kabiri bakame wigeze usindira mu ruhame no ntabwo birambaho ntabwo unywa inzoga ndagerageza ariko sindasindira mu ruhame okay icya gatatu bakame waba warigeze utahana na mba z'umukobwa muhuye bwa mbere yes nibyo wabayeho gushidikanya umukobwa mwahuye hehe hari ryari hari imbere y'uko ushaka ryari ryari hari imbere y'uko nshaka icyo gihe nari nasohotse duhurira muri buwate turamenyana nta na nimero gutyo byagenze gute se byakurikiyeho nyuma twakomeje kuvugana nsanga byose nibyo abantu bari banyweye akantu gahiye nyine twahuje urugwiro ntabwo yakwibukaga se oya twaribwiranye tuza kwibukira nyine twumva ko twahanye na nimero nzifatira aho ngaho ntibigeze ubisubira ntabwo nongeye gusubirayo byose birangiriraho gatondo aha tujye kujya ku kibazo cya kane bakame wigeze ukubita umuntu uramukomeretsa no ntabwo birambaho ntabwo urarwana na rimwe kurwana narwanye ariko ntabwo ndakomeretsa umuntu umuntu mwarwanye mukarwana ukavuga ati ndaguhaye wamukubise iki ni mu kibuga narwanye nabwo kandi ibyo mu kibuga ntabwo nabyita ngo ni imirwano ni ishyaka hakazamo kurakara mugafatana mu mashati ni ibyo gusa twagiye ku kindi kibazo turacyari kumwe na Eric Nshimiyimana bakame waba warigeze guhabwa amafaranga n'ikipe ngo witsindishe no ntabwo birambaho nabi barabigerageje byarabaye kugerageza ariko ntabwo bishoboka amafaranga menshi bagerageje kuguha yari angahe bwa mbere na mbere ikipe ijya kumpa amafaranga ni ukuvuga ngo icyo gihe nakinaga iby'ibiraka nagiye gukina ikiraka ngo ikibungo mpageze nsanga kumbe ari umukino ukomeye bagombaga kumpereza icyo gihumbi cumi na bitanu nibyo nagombaga ngewe guhabwa n'iyo kipe nari ngiye gukinira mpageze indi kipe iravuga ngo irampereza ibihumbi ijana yagunze kohereza ibitego ndababwira ntabwo bishoboka bamwita bakame aha twagiye ku kindi kibazo bakame waba warigeze utuka umuyobozi wa rayon siporo ubwo wayibivagamo no ntabwo nigeze mutuka ku kindi kibazo bakame waba warigeze gushaka gutandukana n'umugore wawe ubwo mwari mwarashakanye ndamukunda ntabwo nawe kandi nawe arankunda iki kintu cyo mu byo twasengeye twagishyize ku ruhande cyane ikindi kibazo bakame urumva umeze neza cyane waba warigeze urwara agakanzu ubwo bari mu kibuga yesi bibaho ariko narihanganye ndafunga mpaka ngeze muri vesitiyeri byaba byagenze gute wumvise ushaka kujya kuri tuwarete icyo gihe ko bimbayeho kabiri ubwambere nari ngiye gukina n'indi muri aperi turagenda tugiye gukina ku gikongoro wumva urwaye icyo gihe hari twari twaciye ngo turye inyama turye ibiki twagiye kujya gukina mace ingero igombaga no kubanza icyo gihe ariko nagezeyo biranga inzira yose buri kanya nabaga ndi guhagarika bisi mpemuretse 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 mpaka kugeza icyo gihe
mbere yuko nkubaza ikibazo cya nyuma nawe mbaza ikibazo wumva ushaka ibibazo bitatu bakama agiye kumbaza karabaye asumuta waba uri isugi usekeje abantu ra yego yego ukomeje wagiye asumuta waba wari wanyerera nko muri bisi ukikubita hasi yego wampaye bitatu yego asumu waba wari washaka kuvuga babyita gute buriya ntabicishiye mu yindi wari washaka gusura uri hano kuri stage ni byiza cyane ibibazo byanjye ukoresha ibibazo byoroshye bonus reka tugire bitanu dukomeze cyangwa ntakwibikiye cyanyuma dukomeze nta kibazo dukomeze hoya nta kibazo ahubwo rero niwe ukora ikumbaza nanjye ndakurikiza ibyanjye bakame waba warigeze uterwa indobo cyane kandi inshuro zingahe nk'ebyiri ubwa mbere wagoye iki navuga ngo ubwa mbere ubanza nagiye nsa nabi utari wogoshe icyo gihe sinindobo bankubise yandi bita noni niwe yeze ya ndobo bagira gute ni umujugujugu bwa kabiri ubwa kabiri bwo ubanza nta kofi nari mfite ariko ubu urayifite nta n'uwagukwewe ubu nagerageza wagerageza oke ikindi kibazo bakame waba warigeze kwigana umuyobozi wa ferwafa ubwo mwari mu misiri yes icyo gihe amagambo wasubiyemo uri kubwira abakinnyi bagenzi bawe yari ayahe icyo kibazo gikomera ntababwiraga bazi bafata ipurime kuri resebusiyo nta kindi bazafata ipurime kuri resebusiyo bageze kuri resebusiyo saa saba bakoze iki basanga nta muntu uhari wari wagiye njye nabahamagaye kuri telefone mu cyumba mvuga mu ijwi ry'umuyobozi icyo gihe yitwaga jiri amagambo wavuze yari ayahe ndababwira nsubiramo nyine nk'uko wavuze nsubiramo neza nk'uko wavuze narabahamagaye nkajya mfata telefone zo muri shambure urugero reka ngo hino tabureti yego telefone zo muri shambure itabi alo nasumuta yego mbashaho manuka uza gufata amafaranga yawe manuka ngahamagara undi bose mbahamarira iruhande nabonye ibyumba baryamyemo onini ni haruna ako kagoye kararyamye aba birabayobera babona niho turarange ngewe nitwe tudahari ngo tujye kubyutsa bakame ngo nawe aze ubanza batamubwiye bageze ndababwira mu isakuriza mureke n'iryamire niba mugiye gufata amafaranga yo ngo umutse ko ngo ari perezida kandi perezida ntabwo wari uri aho kandi ari wowe ikibazo ibibazo bibiri bya nyuma hamwe tujye no ku butumwa bwa telefone ubundi dusoze it's your turn njyewe nasoje iyo wasoje nasoje bibiri bya nyuma okay asumu yes kirisito yego wigeze se ukora suso mu kajori kuko bitaga kajori wataranaga n'akajori ugeze ugatunga mu nzu
rwose ninde waba utarabikoze ubundi ni ikibazo bose barabikoze narabikoze kunyara mu kajari nta kibazo bibaho ikibazo cya nyuma wambwiye kuki kiroroshye noneho byanze bikunze wari wajya mu musarani wagishenze umwe w'ibiti bibiri naringiye no kugwamo umva nakubaje ibibazo byoroshye rero kandi bijyanye n'ubuzima bwawe ok ariko reka tujye ku butumwa bumwe bwonyine hari umuntu watwanditse ati hello TV 10 ati insubiriza bakamumubwire kuva yakina ampangira abakinnyi beza 11 bakinanye ati ni kaposha 11 ubwo bakame mu izamu yego kuri kabiri nkashyiraho Rusheshe Ngoga Michel najya kuri gatatu nkashyiraho iyo bita Ntaganda Elias nagaruka ariwo bita Nyakwigendera Ndikumana Katauti n'uwo bita Gaseruka Rwa najya imbere yabo akaziho bita Manfred ku ruhande rumwe hakaza Haruna urundi hakaza Iranzi Karekezi Olivier na Diara Jimmy Gatete na Jimmy Gatete nawe ni umukinnyi mwiza n'ababogota kuko mvuze lisite yabo haza n'amarangamutima ni hashenete bagera ikantarange ok reka ngushimire cyane ko witabiriye ubutumire bwacu twagize ibihe byiza nizere ko nawe dukina nabo bagize ibihe byiza reka dushimire cyane reka ndashimiye Bakame ubungubu ari muri AS Kigali nk'umuzamu wabo reka dusoreze aha ngaha kino kiganiro